Red Chillies Entertainment ku bufatanye na Rock Entertainment. Iyi Red Chillies ni iy'umugore wa Sharukani, ni akaduka boss aba yaramufunguriye, ikora amafilime y'ibyamamare gusa. Iyi Red Chillies, Deepika Padukone iyi filime araza kuyigaragaramo, Sanya Malhotra akarimo. Bimeze biti? Abakinnyi ni ibyamamare. Hano ni hanze y'Ubuhinde, ku gihugu bihana imbibi batatubwiye niki. Mama angalia pale, mu mazi hari icyo babonyemo. Bimeze biti? Bamaze kubona umugabo uri mu mazi uri kuva amaraso, baramufashe ngo bamutware, bamushyize ku ifarashi, bamwinjiza mu gaturage kari hakurino kitwa Hanswi. Ni umuntu batoraguye mu mazi, bamuzanye muri kano gaturage. Ni agaturage kibereye n'aba baza baba bahari, abacura baba bahari, mbega ni agasantere kwa kundi abaturage baba bibereye ahantu mu misozi barashyize hamwe. Hari uwo batoraguye usa nk'uwuzuye amaraso, bisa nk'aho ari umuntu wari uhamye mu mugezi wifitiye ibibazo bye. Bamuzaniye umuganga wo muri iyo karitsiye, atangira kumuhanduramo amasasu. Umuganga wo muri iyo karitsiye wa gakondo atangira kugenda akandakana kariya, avangavanga inzuzi, amukorakoraho, ndetse afite n'ukuntu ajya kuvura akabanza agasenga. Icyo badodesha nta kindi, ubuvuzi bwa kera cyangwa se ahantu bataratera imbere, bakudodesha udusimba. Hari udusimba bashyira ku gisebe tukagihuza. Bimeze biti? Ese ninde batoraguye? Bo bamaze gutoragura umubiri wose barawupfutse, bigaragara ko umubiri wose wari uri mu bibazo. Barakwereka hashize amezi make batatubwiye yariyo. Abana tu kiriya ni ikivampire we. Abana baza gute? Nta byana mwe, muve hano mwitera umurwayi amabuye. Hano hari umurwayi umaze amezi menshi aryamye mu buriri, bisa nkaho yari yakonyaguritse. Yeah. Mu gaturage kari hano bajya banyuzamo bakaza guterekera ibigirwamana byabo, baka biriri bira Ha, ha! Bakiraye imyambi muri cya giturage. Ha, ha! Hari abinjiye barasa. Ndagira ngo urebe filime. Hari abinjiye barasa muri cya giturage cya Juju Paturori. Masasu mu giturage, hari abinjiye barasa, hari abinjiye barasa mama. Ha, ha! Barinjira bica abana bato, barabarasa cyo ma abagore mu mazi. Ndagira ngo urebe filime. Wa musaza akaba n'umukuru w'iyi karitsiye, akaba mudugudu, yaraje ahagarara imbere y'ikigirwamana, amafarasi bari kuyatwika. Ikigabo kivayo imbere y'umugore hano, kurayo umupanga. Abagore bari hano bararakaye, nta gusakuza, ni ukurira. Reka kubaga mama. Akana gafata mu cyuma hagati, mwana afata mu cyuma we. We filime, mudugudu yaje gusenga Imana: "Nyagasani, icyorezo kigwiriye igiturage cyacu, dutabare Nyagasani, dukize rino shyano ritugwiriye." Yaje gusenga, abantu bari kwicwa. Mana ya nyayo, nimba ko kuri uwa nyawo ubaho, ugomba kudutabara uyu munsi. Uri gusenga, twereke ko utari ikibumbano dusenga, uri Imana ya nyayo. Yaje gusenga, Imana igenda isa nk'imwumva. Wa murwayi urwaye uryamye anatangira kwibuka utuntu tw'utumaryeri yajyaga akora. Mugabo akurayo umupanga. Rebe filime do, cumu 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 ku mugabo. Hey! Cumu mu gatuza rirahinguranya. Bimeze biti? Bigenze biti? Hari umugore n'akana bari babazi, hari utabaye. Dore igicucucucu, dore igicucucucu bikangamo. Hari usenze ati: "Wa Mana we, nimba utari ikibumbano, dutabara utwiyereke uyu munsi kuri Imana." Mama we, ku musozi hejuru hamwe hari inzu ya mudugudu, wa murwayi umaze amezi aryamye batabaye, bitabariye, barishimye. Yohereje icumu ma du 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 du, fanya n'icumu rye. Hey! Do do mu gatuza, gatuza. Hey! Murwayi umaze amezi aryamye, uyu muntu ninde? Uyu ni mutugani? Mudugudu arahagurukira: "Niya Mana yacu isubiza amashengesho." Mama we, do. Hey! Yeah! Do rimwe, murwayi, murwayi gwegwe buretse. Hey! Hey! Nayizanye, ariko iyi niyo filime yinjije amafaranga menshi muri uyu mwaka mu Buhinde, kandi imaze iminsi 2 isohotse. Umugabo afite tatouage ku kiganza, ku kaboko. Hey! Meze gutyo do cumu umugabo bamushyiramo. Buretse, buretse, buretse. Hey! Dore ijisho, dore itara, dore udusurubu. Parishoki Sharukan, Sharukan. Hey! Ubundi uyu mugabo ukimubona uhita umenya ko agaho gahuye n'umunyutsi yigarukiye. Mama, mama we! Ikintu ubikubita cyane ni nyina umwoshya. Icyo ni icyana rabe, dore icyana kure y'icuma araryi pase yita mutamu Tomu Sharukani namugaruye he do. He, ahita bana, ahita bana, bana sha, bana sha do. He, arabanza aranabiyereka abaturage bamutabaye, arya n'ifoto. Mesiya wacu, Mesiya wacu! Bari bagiye kubarimbura bose bakabica. Umugabo yarikanze. Ndinde, ndinde? Umugabo yaribajije ngo ndinde, iryo jambo yavuze. Filime bayise Jawan Sharukan. Producer w'iyi filime bamwita Gorikani, uramubonye? Ubwo ni umugore wa Sharukani. Urumva ko ari ibintu by'ikiryango. Kana kari hano karumiwe. हो जाऊंगा। Ninkura कहूंगा। nzagushakira amakuru menye uwo uri we. ये मेरा Akana, iryo ni isezerano nguhaye. Kano kana bigaragara ko kumvisha ko uyu mugabo yabuze ubwonko bwibutsa, baramukubise buri ubwonko bwibutsa, ntazaturuka, ntazi uko yitwa, ntazi uwo ari we. Icyo yibuka ni uko arwana kubisa abantu yari abamaze. Akana kari hano kamuhaye isezerano ngo ninkura nzagushakira uwo uri we. Director akaba yaranditse n'iyi filime bamwita Atiri icyamamare. Barakwereka hashize imyaka 30 biriya bintu bibaye. Uriya mugabo ubu ni ukuvuga ngo nimba nariho yarashaje. Tugarutse muri nyuma y'imyaka 30 biriya bintu bibaye. Huh! Hari umugore utwite winjiye muri gari ya moshi, urebe aratwite. Akana kari hano kabona n'undi utwite. Uratwite? Wapi, harimo igisasu. Eh? Ii. Uyu bamwita Kariki cyangwa se Daringi, ni umukobwa uri hano. Hano hari undi ufite laptop. Dutangire imyiyereko. बस सारा सामान आ रहा है। Reka abanze yajyemo akaziki. Hano hari umugabo wari uri hano, ibyari imbunda bihinduka gitari. Mutambuke. Hari uwinjiranye imbunda muri cya kindi babikamo gitari. Uje bamwita Havia the composer. Ndinjiye muri gari ya moshi. Hey! Arinjiye. Ni abakobwa, dore ukuntu barebana. Helena. School के लिए late नहीं हो रहा? Ni umutekinisiye wabo we. Uriya mwana buriya ntabwo twamugotesha ikizamini cye se? Urebe hano ba bakobwa bari muri ya gari ya moshi bahita bakandakana kariya, kandakana kariya imodoka mu muhanda, feux rouges barazihindura, bateza embouteillage mu muhanda. Ba bakobwa bateje embouteillage. Ikibazo bisa nkaho habaye impanuka, bateje impanuka mu muhanda. 20 minute में मेरे exam है। Examen yanjye isigaje iminota 20. Umukobwa yasize gutega gari ya moshi, ni akana bari batwaye mu modoka y'abakire. 20 rupees change, please. Umva, urishyura amarupi 20, ntabwo mfite change. Hagiye hundi nimba udafite change. First time है metro में। Ni ubwa mbere ugiye gutega gari ya moshi? Ni nko gutega twegerane. Ok, reka kano kana nkagurira amatike, ntabwo kari gafite nyine change. Kana bakinjiza muri ya gari ya moshi. Wibuke bano bakobwa muri iyi modoka, uyu nawe bamwita Lakshmi the mother, uyu ni Dr Ilam. Bari bavuze bati kariya kana tugakerereza exam. Chief. Chief, ubu noneho twatwika. Chief, ubu noneho twatwika, uko bavuze. Chief ninde? Chief ninde? Mama we! Bari kuyihe mipangu? Ni abakobwa bagera muri batanu tumaze kwibonera. Ubu noneho twatwika chief. Hari uwinjiye agenda gutyo iyububa. Turaza gusobanukirwa muri filime zose wabonye uyu mwaka batayemo. Hey! Hano hari umugabo ufite ibipfu ku mutwe wose, araza yiryamira muri gari ya moshi gutyo, aripowera gari ya moshi. Nk'uko ubizi, amagambo aba arimo nitwegerane nyine, nawe urazizi zashira umuteto kwa bimeze. Rebe bafata hano bose, ba bakobwa barafata barikomeza. Ubonye kariya kantu, mufate mwikomeza. Rebe gari ya moshi ivayo, yarangije hindura imihanda. Hindura imihanda, modoka bari muri gari ya moshi, ya mihanda ya gari ya moshi asaye nk'uyibusabusanya gari ya moshi. Fata amaferi. Captain Abhijit. Captain Abhijit, Captain Abhijit, bahise babona ku banga by'ibyuma ko gari ya moshi ihuye n'utubazo twa tekinike. Ibice bijya mbere, gari ya moshi parikani. Rebe do bana b'abakobwa bari ku mupangu utamenya, hari uwo bise ngo ni chief. Rebe bahita bavana imbunda, bazikura mu mirya ya gitari, bazikenyereraho, bacana boom. Hey! Hano hari uwambaye ibisasu, barasa mu kirere, ni abana b'abakobwa. Amatara asubiraho, amatara asubiraho, dore kaka. हमारा नमस्कार। Reka tubasuhuze abari muri shira umuteto, ni gari ya moshi. So look at this. Bigenze bite? Reba ibibaye bite, Captain Abhijit? यात्रीगण कृपया ध्यान। Noneho muri kuntega amatwi. 0003 Gari ya moshi nimero 00381 ऊपर जाने वाली yari iri kuva Nyabugogo igana mu Gatsata irashimuswe. Hey! Irashimuswe. Hey! Do mwipanika, ndi umupolisi. Hari umusore mwana ngo ni umupolisi, ndabarwanaho. Hey! Wa musaza wari uryamye arabyuka. वरना जान जाएगी इसकी। Mwese mujye hasi cyangwa undi muntu apfe. Rebe wa musaza avayo. Wa gisaza, uri mu biki? Wa gisaza, wicara uri igipfamatwi. Manura imbunda, manura imbunda, manura imbunda, manura imbunda. Muze umusaza uri hano wambaye ibintu mu mutwe. Rimwe, do do do. Ha, ha! Asi masegonda, reba filime ahita yewe neza neza. Wa musaza twatangiranye filime ari hano, Sharukani ku gaparake. बुढ़ा। Uri kunyita umusaza, musaza? बुढ़ा तेरा। Umusaza ni wowe, umusaza ni wowe. Hey! Tazaramuzirika, muzirikira hano, uranyita umusaza du. Kapiteni bamwambura. My dear passenger. Bagenzi banjye bakundwa. हूँ आपका नया captain. Ubu ni njye kapiteni wanyu mushyashya, ndabaha serivisi. ने Ariko police वाले भैया की nimugerageza amakosa akozwe n'uyu mupolisi, की mugashaka kwigira intwari, uzikiri bube kiraseka du akagome. यार ये खांसी। Kagakorora nako. अंदर का villain जाग जाएगा। Nimukomeza kundakaza, umugome uri muri njye araza gukanguka. बनता हूँ ना। Uzi iyo mbaye umugome, ने कोई hero टिक nta ntwari n'imwe yahangana nanjye. दुनिया में सबसे ज्यादा प्यार किससे है? Ese nicyo ukunda cyane muri iyi si? Ni mama wanjye. Mama wawe? Oh sweet. Mbega byiza. Mummy ji. Mami ji, ubwo ni mama ukunda nyo. मैंने तुम्हारी mummy ji. Mama wawe afite imyaka ingahe? अरे यार। 55. इनकी mummy की। Hari umugore urimo hano ufite imyaka 55 ura. Barahaguruka, abagore bafite imyaka 55. Urabona bano bose twabagereranya na mama wawe. वो उस Ok, reka tuvuge, reba nk'uriya mugore witwikiriye hose, reka tubareke ari mama wawe. Imagine. Rero niwongera gukora ikosa. रहमतुल्लाह। Ah, asalamu alaikum, asalamu alaikum. Ni umugore uhagurutse nawe angana nga mama we. Kamera barazihindukiza. अल्लाह आपको जन्नत बख्श। Allah aguhe paradiso. Isasu ahita amwica. Allah aguhe paradiso. Uyu mugabo nta mikino afite. Bano babireba, wa mbere arapfuye muri gari ya moshi. Umuntu wongera kuzana imikino arambona. जी अगर Mr. Anil, इन 376 लोग nimba witaye ku bagenzi 376 bari muri iyi gari ya moshi, किसी ऐसे इंसान को desk पर लेकर ndagira ngo ugire umuntu nzari uri muri sisiteme ya leta बात करे। ushobora kuba yanegosiya nanjye, थोड़ा मजा। kandi binishishikaje kuba navugana nawe. महिला की Amakuru atariho ivumbi bamaze kugera aho bategera gari ya moshi. देश में सनसनी फैला दी। Rabi. Narmada राय को इन hijackers के साथ नेगोशिएट करने के लिए assign किया गया। Hey! Hari uwo bahamagaye ngo niwe ugiye kunegosiya, ni umwana w'umukobwa, ngo niwe ugiye kunegosiya na kiriya kiebe cyashimuje cyiza cyane, niwe ugiye kunegosiya n'iki kiebe, baganire akibaze icyo gishaka. Narmada ji. Bite Narimada? What a service. Mbega serivisi! सात बार hostage situation और सातों बार आप Umaze imyaka irenga 10 unegosiya, imfungwa zikarekurwa. अपनी और अपनी organise Ndumva unziho byinshi. Organisation. Ukorera iyihe organization? उस organisation Uzi organization nkorera njye? मुझे से बार बार organise कर Ni organization abayobozi banyu bahora babona nk'ibigoryi, bakayibona nk'ibigoryi. Iyo niyo organization nkorera, wumvishije? Ariko बेवकूफ बनाया जाता। Ibyo ni nabyo bimbabaza. Iyo organization se ifite izina? Bharat का नागरिक। Iyo organisation nkorera yitwa abaturage b'Ubuhinde. Ngiye nkorera abaturage b'Ubuhinde, leta ihora ibona nk'ibigoryi, ikomeza ibabona nk'ibigoryi. मतलब? Bisobanuye iki? कि कुछ नहीं बदलता madam. Nta kintu kijya gihinduka, nta na kimwe. मैं बार बार जा जाके नए लोगों को vote Nkomeza ntora, nkatanga amajwi yanjye ku bantu bashya, nkabaho mu byiringiro. कुछ नहीं बदलता। Ariko nta kintu muhindura. भी नहीं बदलता। Nta na gito, nta na gito. तो बाहर में गए सब, कोई नहीं चाहिए मुझे। Nta muntu n'umwe nkeneye. मैं खुद करूंगा। Ndaza gukora igikeneye gukorwa. और ये hijack. Iri shimuta nibwo rigitangira. Tuza, tuza, tuza mugabo. चाहिए क्या? Urashaka iki? ये तो Alia Bhatt. Ndashaka munzanire Alia Bhatt. थोड़ी छोटी है। Ariko ikibazo, aracyari umwana muto. Alia Bhatt ni umukinnyikazi wa filime. एक गाना सुनाइए Ni ना। Umugore wa Ranbir Kapoor. Ndirimbira indirimbo. खराब हो गया। Kuko munkuye muri mood, ndirimbire. करार वाला दो लाइनें सुना दी। Ndirimbira akaririmbo. Please. बेकरार कर Uyu mugore nawe ni umwesikoro nyine, ari kunegosiya n'umugizi wa nabi, agomba kumuryoshya. कसम लौट। Barakaririmba. आपको पता Barakaririmba. है जी, इस गाने की duration 5 Iyi ndirimbo urabizi ifite iminota 5 n'amasegonda 14. Agriculture में। Nirangira minisitiri w'ubuhinzi ntaramubona hano ngo turi kuvugane kuri telefone. Impossible. Iminota 5 ntabwo ishoboka. Umva, iyo ndirimbo imara iminota 5 n'amasegonda 14. हर एक minute. Iyo ndirimbo nirangira minisitiri w'ubuhinzi ataragera aho ngaho ku cyombo ngo tuvugane, ndatangira kwica imfungwa. Hey! Yahise atangira gucuranga indirimbo do do. बेकरार करके हम Aranayibyina. न जाइए। Oh. आपको हमारे Winsiga gutya ntorohewe, garukira mon bébé we. Mugira vuba mpamagara minisitiri w'ubuhinzi we. Icyebe cyashimuse abantu ngo kirashaka minisitiri w'ubuhinzi. Bahise bamushorera cortège idasanzwe. Iminota 5 icyebe kiramushaka. Dore nguyu. Zimya ibyo biririmba. Umva, iyi ndirimbo nirangira baratangira kwica imfungwa. Ndi kugira ngo tumenye igihe tuhagerera nimba bitararangira. Hey! Mu minota 5 itararangira minisitiri yarahageze. Wenda minisitiri urenze ninde umpamagaye hano uko yiboneye? Sir. Nyakubahwa, ni njyewe. Kuki umpamagaye nonaha? इतना चिल्लाना है मेरे ऊपर चिल्ला सकते Uraza kuntuka nyuma. के बाद आप बिल्कुल चिल्ला। Ariko hasigaye amasegonda 14 ngo indirimbo irangire. Hijacker के साथ sir sir करके बात करूं? अगर जरूरत पड़ी तो yes sir, आपकी किसी भी बात पर अगर Umva, uwo mugabo tugiye guhamagara ni ikihebe. Aragaragaza. Umuvugisha umwita nyakubahwa wamwubashye cyangwa arakariye yica abantu. शायद आपको vote Sibyo? दिक्कत। Kandi ibyo ngibyo bizagufasha mu matora y'ubutaha guhabwa amajwi. Indirimbo ntirarangira, hasigaye amasegonda 10. Ikihebe gikurayo imbunda, asama nkurasa vuga. Agriculture minister. Ninjye minisitiri w'ubuhinzi muri ridasi sike, nari ngiye kwirasira umuntu. क्या सेवा कर सकता हूँ आप? Nagufasha iki? छोड़िए ना minister साहब। Rekeraho kwivugisha nkaho wanyubashye. Fake. Ndagira ngo ntangire nkubaze utubazo. आपके बदले में आपको इन लोगों की जान बचाने का। Kandi uraza kuba ufite amahirwe yo kuba wabisubiza. ये मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ। Ariko ntabwo buriya ndi umuntu wize cyane. लोगों से ही सीखा है। Ibyo nzi n'ubu ngubu nibyo nkesha abantu. Ntugire ikibazo. Department के बारे में। Ibibazo ngiye kubaza ni ibijyanye na département ukoramo. 0 10 2 2 8 8 1. 1. ए, Okay. सवाल क्या है? Iyi none ikibazo kiri he? Sir. Ni icyo ngicyo. 0 1 0 2 2 8 1. 8 1. Amubwira imibare. सुनकर कुछ याद आ। Iyo mibare hari ikintu ikwibukije? Agriculture minister. Genda minisitiri w'ubuhinzi. Ahari reka duhamagare minisitiri w'ubukungu, niwe wabaza ibintu by'imibare akamenya. दूसरा खाना। Ahubwo ngera ukina indi ndirimbo ngembe nitahiye. वहीं बैठे रहिए। Ku mahuri wa mujinga we, ku mahuri. साल में तुम्हारे minister रहते हुए। Imyaka ishize uri umuyobozi w'ubuhinzi, 200। abahinzi bagera ku 10,281 bariyahuye, kandi ngo uri minisitiri w'ubuhinzi. Niyo mibare yamubwiraga. हजार। 10,282 bariyahuye uri minisitiri w'ubuhinzi. Abahinzi bariyahura. Hey, dore umujinya. Minister साहब। Mbega ukuntu bibabaje, aranarira, ararira. उन किसानों को Abo bahinzi ntacyo wabamariye. 376 लोगों की जान। None n'ubuzima bw'abantu 376 bari muri gari ya moshi ntabwo uri bubutabare. एक मौका और दीजिए। Babarira umpa andi mahirwe. Okay, दिया। Okay, reka ngo andi mahirwe. Tractor खरीदने के लिए जाता है। Reka tuvuge ko umuhinzi ashaka kugura imodoka y'ubuhinzi. आदमी Mercedes जैसी car खरीद। Umukire agashaka kugura Mercedes Benz. दोनों में से ज्यादा Banki bombi igiye kubaha inguzanyo. मिलेगा। Ese banki ninde igabanyiriza, mbega akazishyura गलीज कर। akazishyura, babyita ngo iki, akazishyura inyungu nkeya? Ati umuhinzi ashatse kugura imodoka yo guhinga, ati agasaba inguzanyo banki, n'umukire ashatse kugura Mercedes Benz yo kugendamo, imodoka ya Benz, ati ninde banki igabanyiriza, wenda ngo ivuge ngo. Inguzanyo yawe uzishyura inyungu nkeya, we wishyura inyungu nyinshi muri abo bombi. भाई, मर्सिडीज के लोन के ऊपर इंटरेस्ट रेट ज्यादा होगा और गरीब किसानों के ट्रैक्टर पर कम। Nimba ari ibyo ushaka ko bihinduka, abagura Benz inyungu yabo tuzajya tuyigira ndende bafashe inguzanyo, abagura imodoka z'ubuhinzi abahinzi tubagabanyirize inyungu y'ideni tuzajya tuba twabahaye. Ibyo turabikemura. गलत minister साहब। Wakishe minisitiri. Interest है 13%। Umuntu uguze imodoka y'ubuhinzi inyungu yishyura 13% by'amafaranga y'inguzanyo bamuhaye. Mercedes जैसी Ariko uguze imodoka yo kugendamo ya Mercedes Benz yishyura inyungu y'8%. हमारे यहाँ का Niko ino leta yacu ikora, ihohotera abahinzi. कोई और तरीका होगा। None se nta kindi ushaka kumbwira kirenze kumbaza ibibazo? Kirahari. है आपके पास? Ufite ikaramu? तो ले लीजिए। Yishake. हाँ, बोलिए। Tangira wandike. 20,000 crore 97,13,556। 400,670,000। 5-10 crore की बात Ayo mafaranga में आता। nimba uyakeneye uravugana n'abankuriye. हम कैसे? Ayo mafaranga urumva nayakura he? Urabizi. Private sector से ले लीजिए, किसी businessman से। Okay, reba nk'umucuruzi wigenga cyangwa ikigo cyigenga kiguha ayo mafaranga, ariko dukeneye 400,000,000 zihutirwa. कौन businessman पैसे देगा? Uwo muntu se twamukura? Urabizi. जब आप बार बार बिजनेसमैन की नैया पार लगा सकते हैं, Abacuruzi n'abanyebizinesi mubafasha kenshi, nawe baraza kugufasha baguha izo miliyoni. अगले 10 मिनट में एक बहुत बड़े बिजनेसमैन का phone. Mu minota itarenze 10, बस अपना phone nka minisitiri w'ubuhinzi uraza guhamagarwa n'umukire Aliya. aguha izo 400,000. Ndakubwira icyo uzikoresha nka minisitiri w'ubuhinzi. करो। Ariya bahamagara, ahamagara ka kana, hamagara so ka kana gato ka kandi bashimuse bakuye mu modoka y'abakire. Barakabwiye ngo hamagara papa wawe. Tuvuye hakurya iriya, tugaruke hano rebe. Mister Mukund Menon. Nawe na Mukundi ni umugabo uri hano imbere y'abantu. नहीं मिला था उनसे। Bari mu rusengero bari gushyingura. Uriya mugabo ntabwo yari umuntu mubi, ni umugabo twahuye. Ndagira ngo ukurikire filime. Hano hari umugabo uhari kuri telefone, ni mu rusengero baje gushyingura muri filime do. Mister Mukund Menon. Nahuye na Mukundi Menon. बस 2 दिन पहले। Yari umuyobozi w'akarere, mu minsi mike ishize twarahuye. Mbega ukuntu yari umuntu mwiza! He, reba ukuntu bahuye nibyo ari kubwira abaje gushyingura. मेरा dream project था आयुष copper factory. Uruganda Ayush Copper rwanjye rwari uruganda rw'indoto zanjye. लोगों को employment. Ngiye gushinga uruganda mpa abakozi barenga 50,000 akazi. College, hospital. Bagaburire पूरा गांव। bagaburire imiryango yabo irenga 100,000 n'ababakomokaho. Nanjye ubwo ngubwo nzubakira aka karere kanyu. Nimunyemerera gushinga uruganda, nzubakira abaturage amashuri n'ibitaro. Iki giturage nzakigira umujyi. समझ ही नहीं आया। Ariko umugabo wawe ntabwo ari kunsinyira ibipapuro ngo ni gitifu. थी। Yari akiri muto uno mugabo. और बहुत था। Ariko yariyemeraga, ninsinyiza impapuro The most danger. ninjye muntu mubi uzaba ubayeho mu bagitifu babayeho. लग गई। Uruganda rwawe turwubatse inaha, कहते हैं जो पानी amazi abantu banywaga n'ikirere byakwangirika bikaba uburozi kuri bo, abantu benshi bapfa nabi. दवा दे। Mumpe ibinini byanjye. ज्यादा गुस्सा आए तो Iyo ndakaye ba muganga yanyandikiye ibinini, iyo ndakaye nywa ikinini cy'ubururu. है। We. वो लाल वाला दे। Nawe muha ikinini, bamuha ikinini. ज्यादा गुस्सा दिलाए ना। Umuntu ndakaje nawe tumuha ikinini cy'umutuku. खाओ। Kinywe. बस। Kinywe, mu minota 5. No Mukund. Mukundi, wikinywe. में घोल दे। Icyo kinini kinywe, banze mu kimunombere, barakinomba. हो गए। Mwana muto we, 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 we. Mukund Menon का एक signature चाहिए। Icyo twari dukeneye ni uko gitifu Menona dusinyira, ariko yari yanze, yarabasinyiye. मैं तुम्हें छोड़ देता। Nakabaye nkubabariye. पर कल तुमने मेरे Ariko ninkubabarira, mu gitondo urajya kuneza polisi ngo nagusinyishije ku ngufu. Rero nywa icyo kinini. खाओ। Nywa icyo kinini cyane. Mba wanze kukinywa, uyu mwana wawe munige mugubanye. Umupapa wese yafashe ikinini arakinywa, batica umwana we. खाओगे तो क्या होगा? Icyo kinini uzi ukuntu gikora unyweye? Let me explain. Reka ngusobanurire. ऐसा दर्द होगा। Ugiye kumera nk'aho umubiri wawe bawujombyemo inshinge ibihumbi लगी हो। kuri buri gace kose k'umubiri wawe. Balloon जैसे फूल जाएंगे। Ibihaha byawe mu kanya biraturika nk'igipirizo, umwuka wawe ushire kanya gato. अगर सही तरीके से काम किया तो Icyo kinini nigikora nk'uko bikwiye, से खून निकल जाए। uratangira uva amaraso mu mazuru no mu matwi. He! Nyagasani! देखो। Wabonye? निकल गया। Utangiye kuva amaraso. Nyagasani! Umugabo ari kubibwira abapolisi n'abandi bayobozi mu rusengero baje gushyingura ibyo akora. मेरी बेटी हूँ। Aka kana yasize ubu ni ako kana yabyaye ni agahungu kanjye, nawe uri umukobwa wanjye. बन जाता। Ako kana nigakura nge nzakarinda kamere neza, nawe nkwiteho. Ako kana nigakura nzakagira gitifu gasimbure se. Umukobwa wawe yaguhamagaye mu kanya gashize. Umukobwa ni wa wundi uri muri gari ya moshi. Hey! Umugabo yica abantu, umukobwa we ngo yamuhamagaye aramubura. Hari amakuru bamuhaye n'umugabo Muradi ngo yahamagaye. Hey! मुराद, तू यहाँ कैसे? Ni ikikuzanya no Muradi? Sir, ये Bose arashaka kuvugisha. Umva, minisitiri w'ubuhinzi hari काली ibyo wa mukire yamubwiye. भी उसी ट्रेड में है, समझे madam? Umukobwa wa Kari Rochni- ari mu bashimuswe kandi ntabwo agomba kubabara. 1000 crore. Papa yiteguye kwishyura. उसकी बेटी मायने Amafaranga kuri uyu mukire ntabwo ari ikibazo, yose muyishyure. Future के लिए गलत example से Amafaranga yose turayishyura se? यहाँ आधी चीजें काली Umva Kari, uyu mukire uko bamushimutiye umwana ari muri iriya gari ya moshi, amafaranga yiteguye kuyishyura, miliyoni zigera muri 440. पैसे कैसे भेज रहे हैं? Digital India है नर्मदा। जी, एक account number आपको ईमेल कर Ngiye naboherereje imeri minute में iriho amanimero ya konti y'abantu benshi cyane. Ayo manimero ya konti niyo mugiye kohereza ayo mafaranga. Izo miliyoni 400 muzisaranganyeho. School, malls, hospitals, हर गली Nimwanga ibitaro n'amashuri biri hano hafi n'abantu bose baraza guturika. Mfite ibisasu byinshi hano. आपको मेरी याद सता Maze nzahore mbatera mu ndoto ko mwanze gukora ibyo mbasaba. Your time. Hey. Mugire vuba mwohereze ayo mafaranga ku makonti mbabwiye, za miliyoni zigera muri 460 na bababwiye. Nyikuba kanda hano ayo mafaranga ajye ku makonti y'abandi. Ayo mafaranga agiye kuyahe makonti? Transferring. Transfer irabaye. Umukiriya yaje kunywa ikinini, bamukuyemo miliyoni 460. Uri umujura. मुझे use करके मेरे dad से पैसे Wankoresheje uranshimuta kugira ngo wibe papa wanjye. Mwese muri ibisambo, muri n'abicanyi. सब चोर हैं। Turi ibisambo. और पता है ऐसा क्यों है? Uzi impamvu turi ibisambo? इस 1000 करोड़ रुपए रात Miliyoni zigera muri 400 ने तुम्हारे बाप के papa wawe ni amafaranga yiba ijoro rimwe के लिए bigakunda, cyangwa se atwara mu buryo butemewe. Niko sisiteme ifasha papa wawe ikamworohera. Uriya mukobwa uramubona? Uyu wacyana uyu uramubona? पता है। Uramubona? Uramuzi? Tukubwire amakuru y'uyu mukobwa. Umukobwa yatangiye kurira. Reka bakwereke amakuru y'uriya mukobwa uri mu bajura bari kwiba. Yari umwana w'umukobwa kera, papa yari afite ikimodoka gihinga. Umwana wanjye witeguye examen. पूरी class में Uriya mwana w'umukobwa wambaye ibisasu mu bajura yari ari kumwe na papa we. Papa yari umuhinzi. हाँ, बाबा, application आज Papa, uyu munsi napurayinze. करनी है, ठीक है? Ariko bambwiye ngo ejo hakenewe amafaranga y'ishuri. Papa, uwo munsi umukobwa agiye kujya ku ishuri ngo ajye gukora examen, hari abaje muri Mr Kambure. आना पड़ेगा तेरे घर पैसे। Nje hano kukwishyuza amafaranga ufitiye banki. बरसात ने सब बिगाड़ दिया। Umva, izuba ryishe umuyimihi, rimaze igihe ryaratwiciye हुई तू ही ibiribwa. Aho imvura yagwiriye बर्बाद। yaraguye nayo iza ari nyinshi cyane, yitirimbura utwari dusigaye. Mu iminsi 10 nzabaha inguzanyo nzabishyura inguzanyo yanyu. Barakubita. Ni papa umwe muri bo bakobwa tubonye bari muri gari ya moshi, ibisambi byamubayeho. कल जाके आप Ejo nzaza kuri banki mvugane na manager wanyu, boss wanyu. से बात करें। Uzaza kuvugana na boss wacu, manager. चपरासी है। Bivuze ngo njyewe urambona nk'umucakara, nk'ikigoryi, ntabwo wamvugisha. Dore iki, barakubitwa kamambiri. Ni abahinzi bo mu Buhinde, nuko babishyuza. मेरी बेटी है उस Winkubitira imbere y'umwana wanjye w'umukobwa, winsebye imbere y'umwana wanjye. शर्म आ रही है हाँ? Noneho nimba kugukubita biguteye isoni, bamwambuye ubusa imbere y'umuryango w'umuzehe, bamwambitse ubusa, imyanya y'ibanga ijyanze imbere ya mama we n'umukobwa we n'abaturage bose mu giturage. Ngo kugukubita urumva tugusebeje, tugusebye ubibone. Bamwambura ubusa. Muzehe yarakubiswe, nyagasani, yarakubiswe. Bamujyo barakubita n'abavuye kuri banki baje kwishyuza. Hey! Mama yaje gutwikira umugabo we. Noneho wumvisha icyo isoni ari cyo? घूमते तब शर्म। Kuki mutagira isoni zo kwishyura amadeni, ariko mukagira isoni zo kuvuga utugambo nk'utwo? Mwandekeye papa. Ni wa mwana w'umukobwa tubonye mu bajura. Hey! Buriya hari impamvu ituma abantu baba barakare bakajya no kwiba. बकाया दे जाओ। Iriya modoka yawe y'ubuhinzi turayitwaye. Imodoka yari yaratse inguzanyo wagura imodoka y'ubuhinzi, iyo modoka y'ubuhinzi nayo bayisubije, bya imodoka bihinga. Muzehe yaje hano. Nk'umugabo wese afata umwana w'umukobwa. Umwana wanjye we, wirira, rekera kurira, abwira umugore we. Umwana wanjye afite examen, umutera stress. Papa nyuma yo kumusebya yazanye umwana we hano. Umbabarire, ni amakosa yanjye, nakabaye narishyuye ideni rya banki, ariko ujye ukomeza useke. Umva papa, muzehe. Mwana wanjye, ntugire ikibazo, muzehe. Yeah. Papa, bye. Muzehe yasigaye, ariko bamusebeje, ni ukwihagararaho, bamwambitse ubusa imbere ya karitsiye yose. Yarebye hano ku bipapuro, abona abahinzi biyahuye babahaye 2000 by'idolari. Nawe icyo yakoze ni iki? Abahinzi biyahuye nyine babaha nk'impozamarira y'uko yo gufasha umuryango wabo 2000 by'idolari. Muzehe nawe yaraje ahita yiyahura, nawe yaraje ariyahura kubera ngo banki zibishyuza inyungu iri hejuru, kandi abagura mu modoka yo kugendamo bakabishyuza inyungu nkeya, ariko ugasanga abagura mu modoka yo guhingira igihugu barabaka inyungu nyinshi cyane amabanki. Nibyo uriya mujura mukuru yavugaga. Umwana w'umukobwa avuye muri examen yasanze papa wamanitse mu giti, yasanze muzehe amanitse mu giti. Yo. Uyu ni wa mwana w'umukobwa batweretse. Umukobwa yaravuze ngo: "Papa wanjye muri ibisambo, muramwibye." Aravuga ati: "Uyu mwana w'umukobwa uzi ibyo leta yamukoreye?" बेटा, तू चिंता मत कर। Yibutse papa, amubwira ati: "Ntugire ikibazo, mwana wanjye." सब ठीक करके रख। Nugaruka uvuye ku ishuri uyu munsi urasanga nabikemuye. Muzehe yari yahuye, aravuga ati: "Basi umuryango wanjye bawuhe n'ibyo 2000 by'idolari by'impozamarira ubu bifasha imyumvire." Muzehe uwo munsi apfa imvura yaraguye. Dore mama byamurenze, umugabo we bamusebeje, bya bindi byishyuza bivayo. पैसे कब तक? We, muzatwishyura ryari? Dore banki, banki no kukiriza kukwishyuza nta mpuhwe zigira. ये यहाँ पे Umugabo wanjye, umurambo wundi imbere. कर। Nta n'isoni ugira koko? लेके गया ना तू? Ntabwo mwatwaye imodoka se yacu y'ubuhinzi? Hari ikindi mushaka? साल का पैसा। Iriya modoka yakuyemo inguzanyo mwarimu, turimo mudusigayemo inyungu y'inguzanyo twabahaye. यहाँ पे Umugabo wanjye yapfuye. क्या खुद को और बेटी None se njya kwigurisha n'umukobwa wanjye mu buraya tubishyure? Badandekura. जब आदमी None se ko umugabo wawe yapfuye, iyi chaînette igaragaza, iyi ni chaînette umugabo yambikwa umugore yambikwa n'umugabo we, igaragaza ko ari marié, ziba zihenze, bayimukuramo. Mama, igire bagukuyemo chaînette y'uko wari ufite umugabo. Umwana w'umukobwa aza hano imbere yaba, suka ku mutwe. Mukobwa w'umuhinzi yishe umuntu uwo munsi. Hey! Umukobwa w'umuhinzi yishe umuntu uwo munsi. Dore nguyu aho ahagaze. Kuva uwo munsi yababwiye inkuru bose bararira. एक कल Iyi ntabwo ari inkuru y'uyu mukobwa Kariki wenyine. Kashmir से लेकर कन्याकुमारी तक Ni inkuru yo kuva za Kashmiri kuzamuka. कहानी Ni inkuru y'abahinzi bose bo mu gihugu. जो सिर्फ 40,000 रुपए के Kubera inguzanyo y'40,000 उसकी जान ले biba ngombwa ko umuhinzi yiyahura. Bank Iyo banki rero yaka inyungu nyinshi y'abantu debt के 40,000 ni imwe mu mabanki ya papa wawe, papa wawe w'igisambo. Papa wawe iyo yatse inguzanyo hari igihe biba ngombwa ko izo banki zimukuriraho inyungu yose tu. 40,000 crore उस देश का है। Aya mafaranga natse papa wawe agera mu bihumbi muri miliyoni 400 ni ay'aba baturage, so ahubwo ameze nk'aho aba yarabibye ariya. हम सब Twese uko mutubona hano, बहुत बड़े warangiza ukatwita ngo turi ibisambo. Ibisambo ni ba papa wawe, buriya ntago mwibye. मिलो। Nubona papa wawe umubwire आज तुम उनसे भी बड़े ngo wahuye n'igisambo kimurusha kwiba, wumve. उन्हें बताना Nurangiza umubwire मेरा नाम ngo amazina yanjye ni twasize agiye kuyamubwira. Amafaranga barayohereje. Captain. Captain. Amount received. Amafaranga yageze aho agomba kugera. Amafaranga bayohereje hehe? Uyu ni captain, niko bamwita. Amafaranga bayohereje hehe? Yibibye miliyoni zigera muri 400. Munkomera amashyi, munkomera amashyi. No तालियां। Mwanze kunkomera amashyi. हाँ, Oh. ये थोड़ा Mbega ikimwaro! नहीं। Buriya muri kuvuga ngo ndi umwicanyi, nishe abantu. Byuka sha, byuka. जरा लंबी सांस। Muhumeke, njye ntabwo ndi umwicanyi. Uyu nawe ni umujura dukorana. छोड़ो। Ngaho mumpa amashyi rero, ntabwo ndi umwicanyi. Uyu ninde? Isikla. है ताली। Noneho mwankomera amashyi. Ewana, twari tuzi ko uri umugizi wa nabi wica abantu. Kapiteni bamutereye isari, babonye umugabo utari umujura, ahubwo amafaranga yari akenewe yose yari ayo koherereza ngo ahandi hantu. Ariya mafaranga yohereje hehe? Nicyo nshaka kumenya. Bahise babaha n'utwo kurya, babereke ko nta ribi. Bagaragaje ko système zina hari mbi zituma abahinzi biyahura. Ati muri uyu mwaka yiyahuye abahinzi bagera mu 10,000, babuze ayo kwishyura inguzanyo. Abantu benshi b'abagabo bakunze kwiyahura kubera kubura amafaranga yo kwishyura inguzanyo, we ngo badaseba muri sosiyete, ngo yari umukire, amazu bayagurishe. Njya mbabona ninaha biyahura, bari abasinzi bene data. Hey! Gari ya moshi aho iri kujya, abana baje, leta yamennye, yapanuye. Mr. Hey! Senior citizen. Mr Senior Citizen. अब तुम्हें Icyo washaka wakibonye. निकलनी पड़ Amafaranga urayatwaye, ariko nta hantu muri buducikire. Iyo gari ya moshi igiye kubazana kuri areta aho tubategerereje. Kuri iyi nshuro niwe uri bundirimbire. जरूर सुनाऊंगा। Koko ndakuririmbira. Hey! Leta yabategereje. Icyo bakoze ni iki? Ibirahure batangiye kubipuriza, ibirahure batangira kubipuriza, babisiga irangi ku buryo uri hanze atamenya n'iki kiri muri gari ya moshi mo imbere. Kugeza gufata imbunda zimwe za zimwe nziza. Uyu ni umugore w'umwafandekazi. Basore ba sniper barahari. Gari ya moshi yageze neza kuri arrêt. Hey! Leta yabategereje. Rebe filime, ibi bisambo biracaye. Umugore arabanza ashyira tu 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 tu. Hey! Imbunda kuri gari ya moshi. Rebe filime, imiryango irakinguka bya smoke grenade, babanagamo imyotsi, imyotsi, imyotsi. Zamura drone mu kirere. Hey! Irabanza irabakurura bose. Hari uwasohotse muri gari ya moshi, ni wa mwana yambaye ikintu cy'igitambaro mu mutwe. Abari muri gari ya moshi bakunze biriya bisambo, babonye disi ari ibyana byiza. We, mureke kurasa we na mama, ngwino. Hari undi mugore wasohotse yambaye igitambaro. Bose abagenzi bari muri gari ya moshi bagiye babambika ibitambaro, bose babaha ibitambaro byo kwambara. Yes, ma'am. We, bano ni imfungwa, mwe muretse kurasa. Bahita baturitse inyubako iri hakurya, baturitse etaje iri hakurya. Hey! Rabe, dore amasasu, dore amasasu. Hey, hey! Hano hari ikibunda, tangira kubarasa. Rebe filime. Hey, hey! Dore umuriro kuri gari ya moshi. Bano abagenzi bose batangira kwiruka. Dore na bya bisambo ngo birasohokeramo byambaye agatambaro, nabyo nk'abandi bagenzi bose, nabyo birasohoka. Faya! Hey! Umugore uri hano ni indwanyi. Hey! Rabe, abanyamakuru baje gushaka views. Dore abanyamakuru. Faya! Hano hari ikibunda kiri kurasa, hano hari ikibunda kiri kurasa. Hey! Ikibunda kinini. Babajura dore ngo baratega utumodoka, abandi bagenda bambaye nk'abagemura utuntu two kurya, bakora amadelivery. Do! Fande kazi uri hano ntasanzwe. Twinjire muri gari ya moshi. Bana bicomeka gari ya moshi, barebe ibyo bisambo, barebe ibyo bisambo. Hano hari ufite harimo ka karirimbo, kumbe ni igipupe cyari kiri kubarasa. Narmada ji. Narmada ji. यार सुना। Muririmbira kandi karirimbo. और भी बहुत से। Kuko nzi indirimbo nyinshi pe. Ma'am, इन्होंने remotely operated weaponized system. Abaginga basize imbunda hano ngo ikomeze yirashisha, ariko iyi mbunda nta nubwo yari irimo amasasu ya nyayo, nta muntu n'umwe yigeze ikomeretsa. Bivuze ngo bano bajura ntabwo ari abantu bashaka gukomeretsa abantu cyangwa ngo babagirire nabi. Yarebye abona cya gitambaro, yatangiye kwibuka neza mu kanya ubwo yari ari kugenda arasana n'abantu, hari umuntu bahuye mu kanya ariko wari wambaye igitambaro kandi yipoweye, abandi bari kwirukanka. Hostages को कहाँ पे हो? Imfungwa ziri hehe? Check each and every one. Zose ntabwo twazisuzuma, imiryango yabo yahise irabafata bose, baca abandi bacaho bagenda. Aarav, hijackers का account freeze किया? Try किया था ma'am. Umva, za konte mwoherejeho amafaranga mwabasha guhita muzihagarika, ayo mafaranga mukayakupa? सारा पैसा। Umva, ya mafaranga bayohereje ku makonti ibihumbi n'ibihumbi. वो सारे account Byose muyahagarike ayo mafaranga. Ma'am. Ntabwo bishoboka, madamu. Account- Uravuga iki ngo ntibishoboka? पैसा total. Ni konte zisaga 70,000, nyagasani. किया गया है। कौन है ये सब? Izo konti 70,000 ni izabande se? Urebe. तेरे phone पे भी message आया क्या? We, mwabonye message? Amadeni yose twari turimo ngo hari umuntu wayishyuye. Mama, ideni ry'ubuhinzi wari warafashe baryishyuye, hari umuntu waryishyuye. Kumbe cya gisambo amafaranga ntabwo cyayatwaye ngo kiyajyane mu rugo, cyagiye kirayatanga, cyishyura amadeni abahinzi bose bari bafite bo mu gihugu. Abahinzi bose amadeni bari bafitiye banki, za miliyoni 400 zishyuye ayo madeni. Hano bari gusenga ati: "Mana dufashe." Babonye message ivuga ati: "Ideni ryawe ririshyuye." Bose barebye mu ijoro barasenga ati ni Imana itwishyuriye amadeni. Bivuze ngo biriya bisambo, abahinzi bakimara kubona ko amadeni yishyuwe, baje gusoma ubutaka. Abahinzi basaga 70,000 amadeni yabo yishyuwe. नहीं इनके खिलाफ N'aka kanya polisi ntabwo iramenya uwo muntu w'igisambo washimuse imodoka kugira ngo yishyurire abahinzi ayo madeni. Icyo gisambo batangiye kucyita Robin Hood. Robin Hood ni igisambo ngo cyabayeho, cyajyaga kiba kigafasha abakene, kibye abakire. Sir, अगर पैसा ही इन लोगों का motive होता, Iyo biriya bisambo byashaka amafaranga gusa, आपसे directly पैसे मांग सकते थे। bari gushimuta umukobwa wawe bakamwaka amafaranga batiriwe bajya mu bintu byinshi, ariko bashakaga kuduha nk'itangazo cyangwa se kutuburira. भैया तमाशा बोले ये कर Uyu mukobwa natangiye kuvugira biriya bisambo. Ceceka. Ariko umukobwa ari kuvuga ati biriya bisambo hari icyo byashaka kugaragaza. Sir, मेरी इंस्टिंक्ट ये कहती है कि hijack Icyo nabonye, uriya muntu washimuse iriya modoka ntabwo ari umusaza nk'uko agaragara. Icyo kintu navumbuye, uko agaragara nk'umusaza si umusaza. Kumbe koko wa muntu washimuse abantu, kuko uriya mupolisi kazabivuga ati nubwo agaragara nk'umusaza ntabwo ari umusaza. Wa muntu koko ni umusore neza neza, nta nubwo ari wa wundi twatangiranye imyaka 30 ishize, ariko barasa. वो छह लड़कियां वो Abantu bonyine dushobora gukoreraho iperereza ni ba bakobwa batandatu bakoranye nawe. Abo bakobwa baje hano bahindura imyenda. लगता है ये खेल अभी खत्म हुआ। Ntabwo nkeka ko bino bisambo byarekeye aho kwiba. कोशिश करेंगे। Bazongera batake bitari rimwe cya kabiri, kandi bazaza barenze. अभी हमें बहुत कुछ कर Iri ni itangiriro ry'ibyo tugiye gukora, abakobwa banjye. Ni wa mujura n'aba bakobwa batandatu bafatanije kwiba abantu, kwiba umuntu amafaranga bakayaha abahinzi bose, bakishyura amadeni y'abahinzi. Ba bakobwa bahise bambara imyenda isa, bahita batangira kuramo hano. But trust me, sir. Biriya bisambo biraza kugaruka kutwiba. Trust. Kandi nibigaruka ndabifata. अगली बार मुझे इन लोगों को news में नहीं Bari abajura, nibagaruka kwiba sinzababone mu makuru, nzababone muri gereza mwabafunze. Barakwereka hano ari gereza y'abagore gusa. Ba bakobwa bamaze kwiba, burya batuye muri gereza, niho bataha, ni imfungwa ziba muri gereza. Ba bakobwa bavuye guteza akavuyo mu mujyi b'ibisambo, burya ntabwo ari abaturage basanzwe, ni abajura bataha muri gereza i Madiridi, Mageragere niho bataha. Twikomereza imirimo nsimburagifungo n'igifungo icyarimwe. Abakobwa basubiye muri gereza, bivuze ngo ni abakobwa b'imfungwa baba Mageragere, ariko bajya basohoka bakajya gutabara, ndetse ubona ko bafite n'ukuntu babiziranyeho na bamwe mu basiriveya, baba bameze nk'abari ku isiri. Hey! Nyagasani, bimeze bite? Abakobwa ni bantu ki? Bahise bitahira hano, urabona ariko batashye muri gereza, akazi turagakoze, bishyuye amadeni y'abahinzi bose bari kuziyahura. Bameze nk'aho bari bari guhorera mugenzi wabo ufite papa we wiyahuye kubera ideni yari afitiye banki. पापा, वो Papa, hijacker ने आपके uriya muntu wari wadushimuse hari ubutumwa yampaye. Aka ni kakana k'agakobwa bari bashimuse. Izina ryanjye Vikram Rathore. banyita Vikram Rathore. Kuki? Vikram Rathore. Uriya mujura wari wadushimuse yitwa Vikram Rathore. Vikram Rathore ninde? Uyu mugabo hari ibyo yatangiye kwibuka, hari ibyo yatangiye kwibuka. Papa. पापा. Papa, kuwikanze yumvise izina Vikram Rathore yikangamo, tangira kwibuka abasirikare. मैंने अपनी life में कई Tugaruke hakurya. Nakoze amadocumentary ku magereza menshi, बारे में ना ही कभी ariko sinigeze mbona cyangwa numve gereza imeze nk'iyanyu. को इस Iyi gereza yakiriye igihembo cyo kuba imfungwa zirano zarahindutse, ndetse zigakora n'imirimo nsimburagifungo ifitiye igihugu akamaro, igihembo kivuye mu Muryango w'Abibumbye. Uwahinduye gereza nta wundi utari Warden Azadi, akaba umuyobozi w'iyi gereza. Ndetse iyi gereza yahawe igihembo ni nk'imfungwa na gereza yitwaye neza. Ifite wa mugabo twabonye w'igisambo, niwe warden wa gereza, niwe mucungagereza mukuru. Nyagasani, ngo yafashije imfungwa guhinduka, Umuryango w'Abibumbye umwoherereje igikombe, ndetse ngo gereza yikora n'imirimo nsimburagifungo myiza. Uyu mugabo afitemo abakobwa hano ajya afata bakajya guteza akavuyo hanze, bakiba, bagakora n'utundi tuntu, ariko tutari mu nyungu zabo, ahubwo mu nyungu z'igihugu rusange. ये जगह 150 Iyi gereza imaze imyaka 150 yubatswe. राजा महाराजाओं का किला हुआ करता थी, जिसे अंग्रेजों ने जेल में बदल दिया। Hano hari hatuye Abongereza, haza guhinduka gereza. 15 सालों से काम कर रहा हूँ। Njye maze imyaka 12 nyobora iyi gereza. Iyi gereza nyizi inguni yose kurusha uko nzi inzu yanjye. और मेरे लिए मेरी बहन Abakobwa bafungiye muri gereza yanjye n'abagore, bamwe mbabona nka ba mama wanjye, abandi nkababona nka bashiki banjye. Imfungwa ziramukunda. सजा के लिए नहीं होती। Nizera ko abantu bari muri iyi gereza अपनी गलती सुधारे। iyi gereza batayibona nk'aho baje guhanwa, ahubwo bayibona nk'andi mahirwe bahawe yo kwicuza no kureka imico mibi, के कमा सके। ndetse no gukorera sosiyete yabo. Wumve. यहाँ पर हैंडीकैप बच्चों के लिए prosthetic Bamwe mu bagore bari muri iyi gereza babashe gukora zimwe mu nsimburangingo z'abana bari hanze mu gihugu, abana b'abakene bashobora kuba babasha kugenderaho. Ni imfungwa ziba muri gereza ariko zikora imirimo nsimburagifungo. 1 lakh school uniforms बनाई है government. Ndetse babashije kudodera uniform z'abana b'abanyeshuri b'abakene ibihumbi n'ibihumbi ageze hanze. Radio. Ndetse bafite na radiyo nziza yumvikana mu gihugu hose, itumvikanamo hano gusa. किसी की जिंदगी सुधारने के काम आ रहा है। Ndetse njye wigereza mba nshaka kuyikora ku buryo igirira akamaro abantu bari hanze batari muri gereza, abari hanze y'igihugu bakagirirwa inyungu n'imirimo ikorerwa muri iyi gereza. क्या होने वाली एक भी Nta mugore n'umwe urafungurwa avuye muri gereza ngo yongere asubire mu buzima bwo gukora ibyaha, asohoka naramuhinduye ameze neza. इसके लिए हम Mwaduhaye award nziza, ni mwebwe tubikesha. Style. Ariko reka tubashimire mu buryo bwacu. Umuryango w'Abibumbye wamwoherereje award. Uyu ni wa mugabo twiboneye. Dore abagore bafungiye muri gereza, uyu mugabo nka wadeni bafasha guhinduka. Ikindi kintu nibaza, uyu mugabo, uyu mucungagereza, neza neza arasa nka wa mugabo twatangiranye filime barakubise watabaye igiturage. Benda gusa, ariko hashize imyaka 30, ntago yaba atarasaza wa wundi. Uyu we ni muto ariko barasa fotokopi ye. Dore yaje hano. Kaveri अम्मा, इस साल ये आपकी पांचवी कोशिश। Mama, ubu ni ubwa gatanu uri kugerageza kunshakira umugore tuzabana. Natinda ndigendera. हमेशा करता है बाकी मैं देख लूं। Weta ku bya bindi ndabyita. Uyu mugabo ntabwo arashaka, ahendukiye abona akana gato. लड़की नहीं आई। Umukobwa tuzashakana neza niwe w'uyu. मेरा मतलब ये उस लड़की की लड़की Uwo mukobwa tushaka kugushyingira, Kadekne. Aka ni akana yabyaye. भेज दिया। Niko yohereje rero kugira ngo muganire karebe nimba uzashimana na nyina. हो गया। Mwarangije kuvugana, dutangire? बस करे। Aka kana kaje kurambagiriza mama wako n'umusore. आप दोनों से ज्यादा हम दोनों को समझना। Umva mumu n'umusore, tujye hanze tuganire, niwe wenyine ugomba kumenya n'ubundi icyo mushakira. Sohoka bazana ni akana. तो नाम क्या है आप? Witwa nde? Kaje gahagarariye nyina. जी। और आप अपनी मम्मी? Kugira ngo karebe ko kamushyingira se nyina. तो फिर? मैं अपने पापा को ढूंढ। Ese uri gushakira mama wawe umugabo cyangwa umusheri? Ati ngende kwifuza kubona papa, ndi kwishakira papa. और पापा ऐसा क्या कर सकते हैं जो? Ni iki papa yakora mama atakora? Ni iki mama watajya gukorera papa? Yakora ibintu byinshi. जैसे Ibiki? मैं मैथ्स पे बहुत वीक हूँ। Urabona imibare yanjye ntago mu ishuri njya nyitsinda. Yeah. Iyo ngiye ku ishuri mwarimu arankubita. Maths. None ukeneye ko nzashakana na mama wawe nkakubera papa, nkajya nkwigisha imibare kugira ngo mwarimu atagukubita? चाहिए। Oya. मुझे पापा चाहिए Nkeneye ahubwo kumbera papa, के लिए। Mwarimu yazajya nkubita nawe ukagenda ukamukubita. Yego, okay, akunda agakemuye, nzajya mugukubita. मुझे horror movies से Kandi nkunda kureba filime ziteye ubwoba. थोड़ा सा डर। Ariko iyo nzirebye zintera ubwoba nyine. पापा के हाथ आई। Nkeneye papa nzajya ngira ubwoba nkahita mufata ikiganza tukareba niyo filime iteye ubwoba. एक पूरा रात। Ikindi, nkeneye papa uzajya untwara kuri moto ku muvuduko mwinshi. Mama yanyigishije ibintu byinshi, ariko mama wanjye ऐसे भी गा arankanira cyane. पापा चाहिए। Rero nkeneye papa uzajya untetesha kuko mama ntago azi kuntetesha, niyo mpamvu ngira ngo ngushyingire mama. Aunty हो गए। मैं आपसे एक बात पूछूं? Okay. पूछो पूछो। ये बाल असली None se iyo misatsi ni iyawe cyangwa utera kantasha? Percent original है। Iyi misatsi ni iyanjye original. अच्छा, कभी कभी die. Ariko rimwe na rimwe njya nteramo n'agakanta. Exercise. Ujya ukora siporo se basi, uri fit? दो उंगलियों पे push. Njyewe nkora pompage ku ntoki ebyiri. Aza hano ngo kwemeza umwana ashaka kubera se, aza gukora pompage yemeza umukobwa uri kumushaka umushyingira mama we. Mummy का ध्यान। Urabona abantu baragumiwe muri iyi minsi, ntibakibona umwanya wo kujya gutereta kubera akazi kenshi, bameze nkanjye. Rero hari abantu bashinzwe kugushakira umukobwa ngo mwabana mwakunda. Number feed करो। Nshyiriramo nimero zawe muri iyi telefone. मुझे एक missed call. Uhita umpamagara. क्यों? जब Kubera iki? Call करना। Njye nzajya nguhamagara ari njye ugukeneye, nta mpamvu yo kukubipa nona. अब एक सेल्फी ले ले। Dufate agaselfie. दिखाना है। Noneho iyi foto nze kuyereka mama turebe nimba kwemera. वाह। Akana kaza gufata ifoto. Yeah. Tugaruke Central Forensic Laboratory, nakuriya wumva laboratwari ya Kacyiru ipima ibikumwe ahabereye icyaha. लोग थे, किसी के पास कोई information नहीं है। Abantu bari bari muri iriya gari ya moshi ni benshi, kuki ntawe ushaka kutubwira ibisambo byari bibafite? There's no point questioning. Umva, abantu bose bari bashimuswe muri iriya gari ya moshi नहीं चला मैं कहाँ? bose batangiye gufana kiriya gisambo no kugikunda, ntabwo bashaka kurega cyangwa batanga ubuhamya bavuga bari babashimuse. Tuvera tugaruke kuri wa mupolisi wari uri muri iriya gari ya moshi, yaje hakure no mu madosiye hari igipapuro yakuyemo. Bite? मैं तो जेल में हूँ। मैं भी। Uriya ndi muri gereza, nanjye ndi muri gereza, gereza. Cross convent. Ii, ku ishuri niga hameze nka gereza. Kana karamuhamagaye. एक subject. Umva, natsinzwe mu ishuri. एक ही subject में पास। Ariko natsinze isomo rimwe. हम torture कर रही है। None principal y'ikigo yansaranye ngo mpamagare ababyeyi banjye. मैं तुम्हें अब Kubera rero mama wanjye ntamwemera, दे चुकी हूँ। waje kuza Charge. ukaba papa wanjye ku ishuri. 2 o'clock. Uzaze kuwa gatandatu saa 8. Aka kana katangiye kumugira papa neza. Barakwereka yaje ku ishuri kugasinyira kumwe wajyaga ujyana umurara wawe ngo akuvugire ko ari we mubyeyi kugira bataguhana. Akana kari hano, mama nguyeho, nazanye umubyeyi wa pirate we. Mama w'akana ni wa mupolisi. Uyu yarikanze, umuntu bashaka kumushyingira. Suji. Suji, mama. Do you know who I am? Yes. Uzi uwo ndi we? Yego. Head of Force One. We ndi head wa Air Force One nako wa Force One, ntabwo ari Air Force One, ndafande uhagarariye Force One. Uraza kubeshya ngo uri umubyeyi w'umwana wanjye. Belamwada महिला। Nanjye ndi umuyobozi wa gereza क्या कर रहे हो? y'Amageragere. Yimenaho icyayi. Put your hands down. Manura ibyo biboko byawe. मम्मा, ये वही है। Mama, uyu ni we. Ninde se? गुंडे थे। Wa mugabo twashakaga. के लिए। Wa wundi nshaka kugushyingira, turashize byagisa. This is not cool. Ibi ntabwo ari byo, ariko uyu mugabo wari cool. I'm very hot. Ndashyushye cyane. Ceceka wakiguri bikwangiza umuti. Suji, come. Suji, ngwino. Kana ngo karashaka kumushyingira uno mugabo. Baje kuganira hariya hanze nyine, abantu bose baba bahuze cyane ku buryo yaba ari umugore n'umugabo babizi, ati nimumbonera umugabo muzambwire, nimumbonera umugore muzambwire, duhuze tugane, nimbona bivamo tubane. मैंने बॉस्टन से अपना मास्टर्स किया था। Njye nize muri Boston, none nakoreye masters yanjye. Hari umuhungu twakundanaga, aza kuntera inda. था उसके पेरेंट्स से तभी बात करें Arambwira ngo twashyingiranwa जब मैं abortion कर ari uko mbanje ngakuramo inda. मैंने शादी की Aho kugira ngo nshyingiranwe n'uwo musore rero, Suji को चुना। Naravuze nti ni umuntu umbwira ngo mbanze nkuremo inda tubone gushyingiranwa, naravuze nti niyigendere, nzibyarira umwana wanjye murere. Uriya mwana wanjye ntagaze urukundo rwa se. एक रिश्ता नहीं है वो, एक भरोसा होना चाहिए। Uriya mwana wanjye ashobora kuba yakwizeye pe. यकीन दिलाए कि अगर पूरी दुनिया भी तुम्हारे सामने खड़ी हो जाए ना, तो तुम लड़ लोगे। Ndetse akaba yumva ko icyaba cyose wamurwanirira. पहली बार वो भरोसा मैंने सुजी की आंख Nabonye umwana wanjye Suji kureba, mbona yakwizeye bihambaye cyane. जो रिश्ता तोड़ा था, वो भी सुजी के लिए, Njye natandukanye n'uwo twakundanaga kubera umwana wanjye, nanze gukuramo inda. तो वो भी सुजी के लिए। Rero nimba nshaka kuzakundana n'undi muntu, ngomba kuzakundana nawe kubera ko umwana wanjye yamukunze gusa, nta kindi. Wowe urambwira icyo wahisemo, nimba twashyingiranwa, nimba koko umwana wanjye uzamwitaho. Igisambo cyacu kigiye gushyingiranwa na wa mupolisi uri kugihiga. कभी नहीं देगा। Njye nakuze ntazi papa wanjye. ऐसा क्या होता है, मैंने महसूस नहीं किया। Rero icyizere papa kiba hagati ya papa n'umwana ntacyo nzi pe. बचपन में ही Mama wanjye nawe yapfuye ndi muto. पाल पोसकर बड़ा किया। Narezwe n'uriya mugore bita Kaveri. लेकिन आपने मुझे अपने और सूजी के Wambwiye byinshi kuriho n'umukobwa wawe Suji. तो मैं भी अपने बारे Nanjye reka ngire icyo nkubwira ku buzima bwanjye. क्या? Nk'igiki? कि मैं क्या काम करता हूँ, Nkubwira akazi nkora, क्यों करता हूँ, impamvu ngakora, कैसे करता हूँ और n'uburyo ngakoramo. ये सब। Taravuga byinshi, papa kana katangiye kumwita Pop. Ha, yaba papa, daddy na pop, sinjye nkwita ngo iki? माँ हाँ बोले तो मैं Mama yamaze kukwemera. आप Eh? Petit frère. मम्मा, आपको। Mama wamukunze se? Ni njye waguhaye pase iyi, namukunze. Nawe mama wamukunze? Urebe ahita yambira akana, ubwo nawe yamukunze. Katurore bakundanye tayari. Uyu ni umujura ariko utibashyira mu mufuka we, ni umushyura twabonye umeze nk'uri kugerageza kwereka sisiteme. Yahise aporopoza umugore yamutereye ivi muri iryo joro. Ewana, akana karafana, mama nguhaye pase, ngutayemo minisitiri. और बहनों, स्वास्थ्य मंत्रालय Hari undi bagiyeho. संभालने के बाद Urebe filime. Wa mujura yahise aza hano. Tugiye noneho kuri minisitiri w'ubuzima. स्वास्थ्य Bavandimwe, bashiki banjye, संभालने के बाद uyu munsi bongeye kungira minisitiri w'ubuzima. सारे सरकारी Nako mubare umunsi bangiraho minisitiri w'ubuzima. Dutangiriye minisitiri hakuno n'uw'ubuzima, kandi tubonye cya gisambo kimucamo agakubo nk'aho kiri kumuhiga. Minisitiri w'ubuzima ari imbere y'abaturage avuga ati umunsi bangiraho minisitiri w'ubuzima, अस्पतालों को bya bitaro bita ngo ni za centre de santé cyangwa ibigo nderabuzima, nahise mbigira neza, mbigira ibitaro mpuzamahanga. Ubu dufite ibitanda byiza. Kumba arabeshya. Dufite ibikoresho bihambaye mu bitaro bya centre de santé, mu bigo nderabuzima. World class operation. Mbega ni ibitaro bihambaye bikora kubaga. Kumbe n'umuriro urabura umugabo, amafaranga yarya yashyira mu mufuka, wari kubeshya. यहाँ खड़े खड़े Muri kano kanya bandashe ngiye minisitiri w'ubuzima. तो मुझे जो है ना Nta mpamvu yo kujya mu bitaro bya privé. Private hospital Wapi. लेके जाने की को Bandasiye hano, ntabwo najya mu bitaro bya privé. सरकारी hospital Nahita njya mu bitaro bino by'abaturage bose bafite mituweli, nibyo najya kwivurizamo mu bigo nderabuzima, में वहां kubera ko kuva n'aba minisitiri, ibigo nderabuzima nabigize ibitaro byo ku rwego rw'igihugu. Njyewe uzi ukuntu nkora minisitiri w'ubuzima? तो चलाओ। OK, nimba mutanyizeye, ngaho ni mu ndasi murebe ko najya kwivuriza ku kigo nderabuzima kuri mituweli kandi bakambaga neza, kuko ibitaro byose nabigize byiza. Bahita bamurasa, babajura bahita bamurasa. Hey! Bahise bamurasa. Hey! Akiri kubivuga ngo ndasha ubu ngubu nakwivuriza kumwe. Hey! Reba intambara, bya bisambo twabonye none hariwe biri guhiga minisitiri w'ubuzima. Minisitiri w'ubuzima ararashwe. Bimeze biti we mugira vuba, minisitiri ararashwe. Rebe bahita bicomeka hano mu modoka, minisitiri ararashwe. Reka turebe ibitaro bamuvurizamo. Yari ari kuvuga ati bamurashe yavurirwa kuri mituweli, ngo kuko ibitaro kuva yaba minisitiri w'ubuzima ngo yabigize mpuzamahanga. Dore bamuzanye ku bitaro bya privé, basanga mu modoka ntawurimo. Kumba abajura bamushimuse. Minisitiri avuga ngo bamujyana ku bitaro ngo bya abaturage basanzwe ku kigo nderabuzima, bari bamwirukankanye mu bitaro bya privé. Bahageze basanga ambulance irimo ubusa. Abajura dore ho bamujyanye. We mugiye bakuramo mwa bakobwa, uyu ni minisitiri. Hospital में Si yavuze se ko ibigo nderabuzima yabigize ibyatari na mituweli yatuma bamuvura arashwe? Reka tumujyaneyo. Rebe mu Buhinde nahira haba mutuelle de santé. Dore utugare tuba ku bitaro by'abaturage, dore ibigo nderabuzima. Minisitiri w'ubuzima yicara akavuga ngo ni ibigo nderabuzima ngo bivura abantu neza. Dore ibigo nderabuzima bamuzanye, nawe ahavurirwe yumve ukuntu bimera. Nta matara arimo, wagira ngo ni amatongo. Ye babihamuvurire nawe abyumve. Ikihe kibazo? Gute minisitiri w'ubuzima aza kuvurirwa mu bitaro nk'ibi ngibi by'ibigo nderabuzima by'amafuti? हमने We जी का kidnap कर लिया। Minisitiri, ntabwo urabona ko twamushimuse w'ubuzima ngo nawe yumve ukuntu abaturage bavurwa bo hasi we? समझ में आया? Nishimiye ko ubyumvishije. Funga umunwa एक गोली तेरे मुंह में। cyangwa tukurase. Ciciko. Ubundi nicyo gisubizo tu, niko mbibona. Mu Buhinde, keretse mu Buhinde bagiye babazana sha, bagiye babazana sha mu Buhinde. Niho turi. Baragiye bagufatira bya bitaro byose, babizengurutse ibisasu. Kumbe dore umuganga uba uri mu kigo nderabuzima aba yisinziriye, yanasinze urindi. He, yihinduye nanone. Minisitiri yarashwe. Let's roll. Bahita bashyiraho kamera. Good to go, chief. Chief, noneho twajyaho. Arongera asuhuza abantu bose, televiziyo yose. Bayita Vikram Rathore. Health minister का दिन दिया। Minisitiri w'ubuzima twamushimuse ku manywa y'ihangu. अस्पताल हमारे स्वास्थ्य में Reka turebe nimba ibitaro byitwa ibigo nderabuzima bishobora kuba byavura minisitiri w'ubuzima, cyangwa se ibitaro bya leta nyine, bya bitaro bya leta bitari ama privé. Ati reka turebe ko ibitaro bya leta bishobora kuba byavura, niko babyita, bishobora kuba byavura minisitiri w'ubuzima. नहीं। Siko yirirwa avuga se ngo ubuvuzi yabushyize ku rundi rwego? Reka show itangire. Wididimanga muga, reba muri kamera. की condition बहुत critical है। Minisitiri w'ubuzima condition yimeze nabi. Sasa dore umuganga ukuriye cya kigo nderabuzima yaje kuri kamera, isi yose iri kubireba, aravuga ati minisitiri banzaniye hano w'ubuzima condition arimo ni mbi cyane. Life को save करना Kugira ngo dutabare ubuzima bwe, अभी तुरंत ऑपरेशन करना पड़ेगा। dukeneye kumubaga byihutirwa. जरूरत है वो Ariko ibi bitaro bamuzanyemo nta bikoresho byo kumubaga bihari, bino bigo nderabuzima cyangwa bino bitaro bya leta. अरे जो Nabonye. चाहिए मांग लो ऊपर बात कर। Umva mumbwire nibihe bikoresho mushaka. Surgeon. Mbere na mbere bino bitaro byacu ikintu bikeneye umubazi, wa muntu ushobora kuba yabaga umurwayi uwo ari we wese. बल्कि एक Ikindi bakeneye umurwayi ubaga umutima. Anaesthetist. Ikindi bitaro nk'ibi bya leta cyangwa ibigo nderabuzima bikeneye umuntu utera ibinya wabyize, uhagarariye abandi batera ibinya. Buriya hari abantu benshi bapfa bateye ibinya, ugasanga utewe ikinya cyangwa ugiye kwivuza. Na tifoyide bari kukubwira ngo nta ndwara bari kubona, kuko nyine hari imiti ngo ibipima hariya mu Buhinde itabasha kugaragaza muri laboratwari ko itagaragara, kuko iyo miti ihenda. Uyu aravuga ati ibi bigo nderabuzima cyangwa se n'ibi bitaro bya leta bikeneye umubazi w'umutima, bikeneye umubazi w'umubiri wose, bikeneye umuntu uhagarariye abantu batera ibinya, Operation theatre is bikeneye aho kubagira n'abantu n'abastaff baba ari aho babagira, babayede nyine bafasha umuganga uri kubaga. Bigaragara ko uyu muganga uri hano niwe ubaga akanifasha, mbega ntabwo afite abayede bamufasha kubaga. Mask. Dukeneye bya bimashini biducungira ukuntu ameze, kugeza kuri ga. Ibi bitaro nta na ga birimo, kino kigo nderabuzima nta na ga gifite, kandi minisitiri w'ubuzima niho agiye kuvurirwa. Ubundi minisitiri w'ubuzima wo mu Buhinde nicyo kintu cyamushobora havuriwe sha, muri kubibona. Board के अलावा कुछ और है नहीं क्या? Gute se ibitaro nk'ibi nta gikoresho na kimwe mufite? Kubera ari minisitiri w'ubuzima hafi aho ngaho, polisi yahise ihamena barapanura. सच आपकी कमी। Uzi ukuntu ari ngukumbuye na Murada, wibuke basigaye banakundana, bambikanye n'impeta. सच। Kuri inshuro ashaka amafaranga angahe? Kuri inshuro ndashaka ukuri. सच। Uyu munsi nta mafaranga ndi bubake, ni ukuri gusa. आज ही के दिन Imyaka 3 ishize एक सच muri bino bitaro फतेह और बदनुमा झूठ ukuri baragupfukiranye, babeshyera abantu. George Mr. K George secretary हैं। niwe wari sekereteri w'ubuzima icyo gihe, yari ahagarariye bino bitaro. Mumubwire ajye kuri televiziyo yemera ukuri kose kw'ibyabereye muri ibi bitaro atabeshye. फिर आप लोग एक Bitinze माला तैयार कर लीजिए। minisitiri w'ubuzima mutegura indabyo zo kumushyingura, mubwire uwari uhagarariye bino bitaro avuga ukuri kwabereye muri iki kigo nderabuzima. Hey, witwa K George. बोल दो सच। George, genda uvuga ukuri. चली जाएगी sir. Nimvuga ukuri ndabura akazi kanjye. मैं अकेला नहीं हूँ। Niwanga urabura ubuzima bwawe. सारे लोग फंस जाएंगे health. Minisitiri w'ubuzima ariko bino bintu abirimo, minisitiri w'ubuzima ni muramu wanjye cyangwa se yarongoye mbega mushiki wanjye, cya kigabo twatangiranye n'ubundi. Minisitiri w'ubuzima bafashe yarongoye mushiki w'iki kigabo. संभालूंगा। Genda uvuge ukuri kugira ngo minisitiri w'ubuzima ataza gupfa, ni muramu wanjye. नया मोड़ health secretary ने बुलाई press conference. Babajura bongeye gushimuta ibitaro, ndetse baravuga ngo barashaka kwitwa K George kajya kuri televiziyo akavuga ukuri kw'ibyabaye muri biriya bitaro, ni ikigo nderabuzima imyaka 3 ishize. Uyaje hakurya atangira kuvuga ati banyita K George, ndi health secretary. आज से ठीक Imyaka 3 ishize, itariki 27 z'ukwezi kwa 2, के बाद एक abana bagera kuri 60 babazanye muri biriya bitaro. Hano hari umukobwa watangiye kurira, umwe muri bya bisambo, ati abana bagera kuri 60 babazanye muri biriya bitaro bariya amarozi, ya marozi agenda akabangamira ubwonko, abantu bakamera nabi ku mutwe. Biriya bitaro byakiriye abana bagera kuri 60 bari bariya amarozi, abana babashyira muri za cylindre, ziriya za cylindre ziba zitanga oxygène ngo abana bahumeke. Abana batangira kubahumekesha bahumeka umwuka mwiza basi. Wa mukobwa twabonye muri bya bisambo yari umuganga muri ibyo bitaro nawe. ज्यादा से ज्यादा 2 घंटे से Umva, jya muri stock babwire bazane oxygène zindi zihari, mbega abana bahumeka umwuka mwiza birabafasha, umwuka uba ugera no ku bwonko. बोला गया था कि शाम तक oxygen Icyo gihe umukobwa, wa mukobwa twabonye muri biriya bisambo bisigaye byiba nabyo cyangwa se bari muri ririya tsinda, yahise ahamagara uwari uhagarariye ibitaro. का स्टॉक आ जाएगा पर अभी तक आया नहीं। Umva, dukeneye nonaha bidatinze, abana bagera muri 60 bakeneye कौन बहुत सारे ko muboherereza oxygène yo guhumeka, mwohereza amacylindre ya oxygène. Cylinders पहुंच जाएंगे। Umva, cylindre za oxygène aho zigiye zitwara kugira ngo ziboneke. तो जाके complete Umva, ubuzima bw'abana bato buri mu kangaratete. करना पड़े। Hamagara minisitiri w'ubuzima mugire vuba mwohereze cylindre za oxygène. से लेके cardio Umva, equipment तक। ikintu icyo ari cyo cyose kugira ngo kigere mu bitaro. Inyandiko होता है। Twara iminsi n'iminsi, ni ukwandikamo bisaba bikazatwara igihe, hari n'igihe bitaboneka, Ibico- bakazajya kubihaha, biratinda, ntabwo iri joro wahita ubona Ico- oxygène yo guhanga abo bana bavurwe. नहीं करती। Mubikemura uko mubishaka. होगी ना, वो उतना ज्यादा कमीशन खाकर बैठा होगा। Ikindi, haba harimo abayobozi benshi bazaryaho komisiyo iyo bagiye kugura ibyo bikoresho by'ibitaro. Urebe ukuntu abana 60 batereranwe. Uyu yarahamagaye, ahamagara abandi baforomo bari bariganye, abazana ni wa mukobwa twabonye. Yahamagaye abaforomo bandi n'abaganga baziranye, babwira ati: Ambu bags हैं। "Izi ngizi इस्तेमाल हम oxygen zino ntabwo ziba zifite oxygène." Ate. Ati: "Iyo zikanze cyane nazo zirekura oxygène, Ikreda- ariko ntabwo ari oxygène ye nyayo." Cylinders आने Murashyira ku munwa wa buri mwana oxygène yadushiranye, mu kandi hatagira umwana n'umwe uza gupfa, abana byibura babe babona umwuka wo guhumeka. Minisiteri y'Ubuzima yari bateranye, irababwira ngo ibikoresho ku kigo nderabuzima kujya kubigura biratinda, murabizi habanza gusinya aba n'aba, nuza atarasinya twa tuntu twaba amafaranga ngo basinye asohoke, bijya biba mu Buhinde. Mu Buhinde, wa mukobwa icyo yakoze, yagiye kureba umugabo ucuruza za cylindre. Buriya zino oxygène hari abantu baba bazicuruza ba privé. Ajya kwinginga umucuruzi, aramupfukamira paka. Umucuruzi w'umuturage usanzwe niwe watanze oxygène ngo bazizanire abana, mu gihe minisiteri yari iri kuvuga ngo biratinda, ngo ntuze ataraza ngo asinye, ngo iki n'iki, nawe urabizi protocole bisaba. Abana ariko utwo bari kubahumekesherezamo, aba mbere batangiye gupfa, nta mwuka ufatika bari bafite. Abana iryo joro barapfuye, abana 60 bari bariye amarozi barapfuye. Umukobwa yagiye kuzana oxygène, zitinda kuhagera, abana barapfuye. Umukobwa yageze mu bitaro avuye kureba umucuruzi wicururiza wari wemeye kumuha oxygène, asanga abana bapfuye. Uyu ni umwe muri ba bakobwa twabonye basigaye bakorana na wa mupolisi cyangwa se wa muyobozi wa gereza. Abana 60 barapfuye ari kureba. Minisiteri y'Ubuzima yayihamagaye ikamubwira ngo yanga ku bigo nderabuzima byo mu Buhinde wapi, nta gikoresho kizima kiba gihari. Biriya bigo nderabuzima byo mu Buhinde ujya no kwisuzumisha bakakubwira ngo indwara ntibari kuyibona kandi urwaye. Wa mukobwa ikintu cyahise kiba, niwe wajyanywe mu rukiko, aba ariwe bashinja ibyaha, ngo abana ngo kuba bapfuye ngo nuko yari yanyweye ibiyobyabwenge, ngo ntiyite ku bana neza. Dore umuyobozi wamwihakanye, abayobozi baramwihakanye, na Minisiteri y'Ubuzima iramwihakana, iravuga ati ni uburangare bw'uwo muganga kuba abantu bari gupfa ku bigo nderabuzima byo mu Buhinde. Uyu muganga kubera uburangare no kunywa ibiyobyabwenge, abana 57 bapfuye, harokoka batatu, kubera ngo nta oxygène yari iri mu bitaro. Minisiteri y'Ubuzima yigeze ibura oxygène? Yayiburiye hehe ko utigeze uyisaba? Ari uburangare bwo kuba wanyweye. Ibaze ngo baramwihakana, Minisiteri y'Ubuzima yaramwihakanye, kandi koko birumvikana, cyaba ari igiho kwaba ari ugutsindwa kwa leta y'Ubuhinde no gutsindwa kwa Minisiteri y'Ubuzima. Ntabwo icyo cyasha bakwemera ko kibajyaho, bavuga ngo bananiwe kugura oxygène, ngo abana mirongo ingahe barapfa. Iyo nta leta yaba ibarimo. Bahise bafata ibyaha byose bigereka ku mukobwa w'umuganga, baravuga ngo yari yanyweye ibiyobyabwenge, agira uburangare mu kazi. Yasohotse abantu bamutera inyanya. Umukobwa yakatiwe burundu muri gereza. Dore nguyu ari gukubitwa. Yasohotse abaturage bavuga ati: "Mbega umwicanyi, uburangare n'ibiyobyabwenge butumye abana 60 bapfa." Yarakubiswe akatirwa burundu. Dore Minisitiri w'Ubuzima ngo arajya kuvuga ati iki ni icyasha. सब बच्चों की मौत का असली Ariko uyu munsi wa none hano hari uwavuze ukuri, aravuga ati ukuri kwa nyako ni ukuriya mugore yarenganye, atari we wishe abana. Dore nguyu ari kurira, na wa mupolisikazi nawe yarabyumvisha arumirwa, abona ko uno yari kwita ngo ni umugizi wa nabi byibura ari kugerageza kuba nanone yagaragaza ukuri. Nawe yararize wa mupolisikazi. खेलो इसके मुंह पे रखो। Dore wa musekereteri wa Minisitiri w'Ubuzima, nimba kuko Minisitiri w'Ubuzima yarakoze ibi bintu, nubwo naje muherekeje ngo mumuvure, nimushake mumushyireho umusego mumwice, ntacyo, ntabwo nzabarega. Mumbabarire Minisitiri w'Ubuzima, mumushyireho umusego mumwice, nta muntu nzabibwira ko mwamwishe. Mumbabarire Minisitiri w'Ubuzima, mumwice. Ibazaho nanone. तो उसे महज scam कहकर छुपा दिया जाता। Iyo ubugizi bwa nabi nk'ubu ngubu bubaye, hakabaho kunyereza amafaranga mu bigo bimwe na bimwe, byitwa ubujura. Iyo mu bigo byinshi nyine hagiye habamo kunyereza umutungo, babyita ubujura busanzwe nyine, umuntu aba yaranyereje umutungo. Ariko mu isi y'ubuganga n'ibigo by'ubuvuzi, iyo umuntu anyereje imitungo n'ibindi nkabyo n'ibikoresho. हत्या। Byitwa ubwicanyi kuko ni benshi baba bazapfa. Nimba uzi ko nawe uri mu bigo cyangwa uri muri département z'ubuvuzi ukagira ibikoresho unyereza, ubwo hari abantu benshi bapfa kubera wowe uri umwicanyi. क्या चाहते हो? Mu zindi département byitwa ubujura, ariko muri département z'ubuvuzi n'ubuganga, imiti, ibiki n'ibiki, n'amafaranga yakaguza ibikoresho byo kuvura abantu ukabinyereza, witwa umwicanyi. Mu gihe mu zindi département zitari iz'ubuvuzi babyita kuri igisambo. Yarababaye uyu mugabo shaho. आपको 234 सरकारी अस्पतालों की एक list. Naboherereje ibitaro, ibigo nderabuzima bigera kuri 234. Wumve noneho ikintu agiye kubasaba, ati mboherereje imeri irimo ibigo nderabuzima byo mu Buhinde bigera kuri 234 तो अगले bidafite ibikoresho. ये सारी Mu masaha 5 ibyo bigo nderabuzima mu bihe buri kintu cyose gikenewe, n'umuganga, n'ubaga, n'uw'amenyo, n'uw'iki, byose, buri kigo nderabuzima kibe gifite igikoresho cyose cyatuma byitwa ko ari nk'ibitaro bya privé. मंत्री जी के पास पूरे 10 साल Mu masaha 5 se urumva bishoboka? Ati uyu minisitiri w'ubuzima amazeho imyaka 10 ayoboye, ibyo bintu ntabwo yabikoze, yakagombye kuba yarabikoze mu myaka 10. None iyo myaka 10 tugiye gufata ko bya twayimuhaye ntabikore, mwongeje kuri iyo myaka 10 y'amasaha 5 aba amaze kugura ibikoresho byo mu bitaro hose. Hey! Tick tock. Nimutabikora minisitiri w'ubuzima arapfa. Hey! Health care system में बदलाव का इंतजार कर रहे हैं। Système y'ubuvuzi inaha isa nkaho Vikram Rathore ayihaye amasaha 5 ngo ibigo nderabuzima byose bimaze kubona ibikoresho byose bikenewe. कर रहे हैं। Ibikoresho twategereje imyaka 10 n'amagana arenga, करने के लिए Vikram Rathore Gasame. atumye ibigo nderabuzima bibasha guhabwa ibyo bikoresho mu gihe kitarenga amasaha 5. Ibigo nderabuzima batangiye kubikoramo amasuku kubera minisitiri w'ubuzima ngo ashimuswe. Ibaze icyo kintu, abaturage bari basanzwe bapfa, minisitiri w'ubuzima wese bamwoherereza n'abagomba kumubaga. नागरिक की जुबान पर सिर्फ Nta rindi zina abaturage bari kuvuga ku minwa yabo usibye Vikram Rathore, intwari y'igihugu uri gutuma ubuvuzi. Abana bo mu bigo nderabuzima batangiye gushyirwa muri za couveuse, abarwayi baryamaga kuri sima bahawe ama AC. Wabonye AC? Ariko mu bitaro by'ibigo nderabuzima baba babifitiye ubushobozi riga nuko batabikora mu Buhinde, mu Buhinde. Usually 10 to 20 years. Ibintu byatwaye imyaka 10, uyu mugabo abikoze mu masaha 5. Ni ikigaragara ko leta iba ibishoboye, ahubwo ari gahunda yo kuba batabishaka ku bw'inyungu zabo. आपसे एक आखिरी चीज। Hari ikindi kintu ugiye kugusaba. और क्या चाहिए? Urashaka iki? कांड करने के बाद Uber में तो नहीं जा सकते ना? Ubu ngiye guhamagara munyoherereze indege inkura hano ikantwara, munyoherereze indege muri iryo joro. Yasabye indege. He! Dore babashura bashaka gusohoka ngo batahe, indege ije kubatwara, indege ije kubatwara. Akazi bakarangije ku manywa. Watch six. We mwicunga inyuma yanyu, dore inyuma yabo. He! Babajura bataracika biriya bintu, nubwo baba babikoze ariko bihabanye no n'amategeko ya leta. Ntabwo ari kuri ibintu bikorwa, ntabwo barasa minisitiri, ntabwo bakora kuriya, ntabwo leta bayikoresha igitugu. Dore ngo barabazenguruka babajura bose, babajura barabazengurutse bose, barabazengurutse. Mama we, afande kazi yarivugiye ngo ubutaha bongera kubwanuka bataka nzaba mbafite. Avayo, dore nguyu arabafashe, arabafashe. Hey! Mbunda hasi, arabafashe. Maze kubafata do. Hey! Hey, filime. Hey, hey! Bikangamo fire bebe baba kobwa dewe baba kobwa do ma we. Hey, hey! Mbonye filime nyinshi do. Afande ava kure y'icyuma kubisambu go kubisambu fane fane. Reka zahura n'umusore uheruka kumwambika impeta, sange niwe, sange niwe, sange do fa du ri hano do do ge. Fande uretse ari hehe? Ari hehe? Ari hehe? Kure bano hari ibisasu. Madamu. Good to go, Chief. Chief, urabona buno waza. Hey! Yahindukiye, dore akineneko, dore akantu k'akineneko, dore umugabo. Hey, hey! Baherutse kwambikana impeta, muriteguye? Ara. Baha umuriro, baha umuriro. Mfite utuntu akora sharukani, sharukani. Mama we, dore ukuntu atambuka vayo. Uyu ni chéri bambikanye impeta ejo bundi, ariko iyo bari kumwe aba yigize umudage. Mukobwa vayo! Buretse, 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 ntabwo ari uko babigenza. Buretse, buretse, wakara, buretse, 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 buretse. Do chéri, abafiancé bahuye, abafiancé, ariko umukobwa ntabwo abizi. Bakobwa bavayo, mukobwa Po! Ha! Buretse, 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 chéri. Do, do, fata icyuma. Buretse chéri, buretse, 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 utu tuntu twaratugutanze, buretse. Ha! Rabe indege ibura balance, indege bashaka gucikiramo. Rabe icyuma hakurya, manura indege bucece tugira bataragira bahita basohokana. Minisita yambaye ibisasu, yambaye ibisasu. Rebe bipakira indege bose. Chief, tugende. Bamwita chief. Chief ahita avayo. Chief kobwa aramukurikira. Chief ho modoka do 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 do, shara aramukurikira. Fasha hano, aranyerera. Umukobwa yaranyereye, amanukana masike y'uyu musore, sigaranye masike ye. Ewa ni nanjye nzayifashisha. Arebye muri masike y'uyu mugabo harimo imisatsi ye. Imisatsi kuyijyana kuri Rwanda Forensic Institute, bahita bagupimira bakamenya ngo iyi misatsi ni iyande, DNA barazipima. Umukobwa yasigaranye imisatsi y'uriya musore, reka azayipime rero asange ni umugabo we. Ndaje mu kanya. Reka mbibutse ko hari ikigo ujyaho bakaguha, bakaba baguha ibikoresho byose byo mu nzu, ukishyura mu gihe cy'amezi 5, bita Dubai Market. Ndaje mu kanya. Ye hano twari turi, mukobwa mukurikiye sigarana masike. Ni hano twari turi, sigaranye ikizibiti cy'umukobwa. Ni umuhanga, arebye muri masike iriho imisatsi, imisatsi yacu ibipfukapfuka rega. आपने जो भी बात Yahise ajyana Rwanda Forensic Institute Kacyiru, bajye gupima DNA. Iyi misatsi yawe bayijyanye bamenya wagwanda. Samples मुझे दिए थे Bamenya uwo uriwe n'isura yawe. उनका test Mada, ubwo dufite imisatsi ye turaza gupima DNA. 30 40 60 अलग अलग age group के लोगों के Gusa ikibazo nanone, iyi misatsi twagiye tubona isa nk'aho ari iy'abantu benshi bo mu myaka igiye itandukanye kandi batandukanye. Mbega ugasanga niyo umusore, niyo umusaza, niyo igikwerere. मतलब wig है? Yes ma'am. Bivuze ngo yari yambaye wig, bivuze ngo yari yambaye wig, ariko hagiye harimo n'imisatsi ye mo gake mikeya. Department के best graphic artist. Hamagara umuntu w'umuhanga cyane cyangwa se forensic artist urenze cyane muri biriya bintu, mukore iperereza, mukoreshe ino shusho ya Vikram Rathore. इस image को reference की Mushushanyirize isura ye 35 45 y'ibihe bigiye bitandukanye. सारे version. Ndagira ngo mubone mu myaka igiye isa nk'itandukanye. कल मिलते हैं। पर कल तो आपकी शादी है ना? Tuzabona n'ejo. Ejo ariko ni ubukwe bwawe. कुछ भी important नहीं। Nimugira amakuru mumenye ngiye muzampamagare nubwo mfite ubukwe. Iryo ni itegeko? Yego, ni itegeko. Uyu mugore afite ubukwe nanone na cya gisambo ku munsi w'ejo. भाई, ये लोग यहाँ क्या कर रहे थे? Ba bantu bari hehe? आज आपने इन्हें घर पे कैसे बुला लिया? Kuki wabahamagaye hano? अगले 2 महीने में election आने वाला है। Amatora ari mu mezi 2. तो उनको काम अपनी मर्जी से ही करेंगे। Uramutse ubishyuye bakora icyo ushaka cyose. नहीं, क्योंकि power उनके पास Ntabwo batwumvira kuko bagifite imbaraga. और हमारे पास। Imbaraga ziyobora igihugu tuzikeneye mu biganza byacu. Ugiye kujya muri politike? गुरु जी, आज के लिए Guruji, birahagije, bugiye wumve uyu ni murumuna we. एक राजा था। Kera habayeho umwami, yari ameze nkawe. देख Urugamba agiye rwaramutsindaga n'urundi rumutsinda. घूम रहा था जंगल में। Aza kujya mu ishyamba afite inyota n'inzara, afite umujinya. एक बुढ़ी अम्मा ने Umunsi umwe aza guhura n'umukecuru, amuha umuceri ushyushye. उसने सीधा Uwo mwami भात के बीच में ajomba ikiganza muri wa muceri ushyushye, जल गया। Intoki ze zirashya, atangira kuzihuha. बुढ़ी ने बोला Umukecuru aramubwira ati से शुरू करो। Wijomba intoki mu muceri ushyushye, आराम से ahubwo tangira urye wa muceri wo hejuru umwe hejuru w'uyu muceri ugiye uhozahoze ukora wako hejuru gake gake, apana kuhita umanuramo ibiganza, nibwo umuceri bukuryohera. उस राजा ने Nyuma y'igihe gito umwami yasubiye mu bwami bwe, intambara zajyaga zitsinda kuzirwana, ubwami bwe ahita bwisubiza kubera iyo nama umukecuru yamugiriye yo kurya umuceri gahoro gahoro kandi ahereye hejuru, apana kuza ajombamo ibitoki. Hey! Wumve aramuyambira. Russia से वापस नहीं आता। Usigare ucunze ibintu kugeza igihe nzagarukira mvuye mu Burusiya, kandi ntuzishore mu ntambara, utware ibintu gake utuje. सबको ठिकाने लगाएंगे। Tuzabikemura n'ingaruka turi kumwe, ibibazo by'abari kuturwanya, sibyo muvandi? Urebe filime. Kumbe dore ubukwe bwabaye, ubukwe bwabaye. Bano barabahuje, ntabwo ari bya bindi abantu batinze ubukwe ngo reka mbushyire nka nyuma y'amezi 5 ngo nibwo muzaba mwarantwerereye. Uri kudukuramo intwererano wapi? Ufite amafaranga. Ubu njyewe mfite ubukwe, nzabahamagara weekend mbabwire n'umugeni yabonetse, muze mu bukwe bwanjye, murye munanywe mutahe. Ariko mwe mubanza kudushyira mu magurupe, mukusanya mukusanya. Njyewe naje gusanga amafaranga ntwerera abantu bagiye gukora ubukwe.